Muraho yemwe. Muraho. Muraho neza. Muraho neza, Debora. Muraho, muraho. Muraho, muraho. Hageze amakuru yawe. Yewe, narashaje, ntabwo nkibasha no guhaguruka ngo ndamutse murumuna wanjye, ariko reka niyate. Yego nyagasani. Mbe Debo? Ndaho, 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 ndashima Komera. Imana. Ndaheba warishubije, warongeye warabaye umwana muto. Yego. Urantubaye murumuna wanjye burundu burundu, ariko njye nagiye. Ariko iyi minsi ureba. Njye nashaje. Ntabwo ushaje. Icara. Nashaje. Cyo mbwira. Ni amahoro? Ni amahoro. Mu rugo aho muraho? Turaho. Nimukomere. Nabi wawe baraho abana? Baraho, baraho, barashima Imana. Ubu turaho rwose, turashima Imana. Imvura yaraguye. Imyaka imyaka yareze. Yapfuye, ariko hari n'izindi, hari ibyezi. Yego ko. Ndabona inaha muri amahoro. Turaho. Yego. Niko ye. Ndakumva. Inkuru za Kabatesi urazizi? Kabatesi? Kabatesi yabaye iki? Kabatesi duherukana mva mu isoko, mbona yarabyibushye, amabuno ari amabuno, ibituza ari ibituza. Reka reka. Yaraguwe neza. Buriya rero Kabatesi ajya agira ibihe byiza byo gusenga. Nibyo se? Iyo yagize ibihe byiza byo gusenga, usanga ateranye wese. Nyamara wowe nubwo utuye inaha, nta nkuru ujya umenya. Reka nkubwire inkuru ze. Kabatesi hariho umunsi yagiye gutoragura udukwi mu ishyamba rya wa mukire, harya wa mukire mutura, ndibutse yitwa Makashi, ni ishyamba rya wa mukire wa Makashi. Makashi. Umuntu wakiza akiri umusore w'umwana, umusore, umugore n'abana sinzi. Nuko aza kumusanga. Amaze kumusangamo, maze noneho aramutonganya, barashwana. Uriya mwana w'umuhungu se ajya atongana? Ntabwo uzi ukuntu Kabatesi agira amahane. Kabatesi se yahanaga kandi ariwe bafatiye mu ishyamba ry'abandi atoraguramo inkwi? Afite utujagari. Ewe, ubwo biba byanze. Baratonganye biracika, benda no kurwana. Kabatesi umukire ageze ahamugirira impuhwe n'imbabazi. Amaze kumugirira impuhwe n'imbabazi, yaramwirukanye arataha. Yasubiye inyuma, abonye umukire amaze gutaha, asubira inyuma ajya gufata twaduka. Aha, ubwo byari byamucanze. Kabatesi nta bwoba agira, ngira witinyira abakire. Ariko se Debo, nkawe nka murumuna wanjye, wowe iyo ureba ukabona iki gihe n'amakara y'ubu ngubu, ubu wowe uracyabasha kwigondera umufuka w'amakara? Ndagenda nkatoraguriza n'udukenyeri. Nuko rero. Ariko na gaze yitekaho. Ubu wakandagiye no kuri gaze? Aguze Ariko- gaze. Yewe murumuna wanjye, uri murumuna wanjye koko. Akagaze uzi ukuntu gate. Muraho, muraho, muraho. Mukomere, mukomere. Amakuru yanyu? Ni meza. Muraho mukobwa. Yego. Wewe turaziranye. Aha naheze. Uyu ni umutware wanjye. Mbese Ni umutware aya musi wanjye. umuntu utunga umugabo akagenda akihisha. Aba ari mu Umugabo. kazi. Barunzi. Nanjye rero nanjye nagize amatsiko, bambwiye ko watugiriye neza, ubu nicyo cyari kinyujije. Bande se babikubwiye? Bambwiye ko watugiriye neza, ntajyaga mbona ndya ntazi aho biva, nkabona yarazana intuzi, imyumbati, amateke, simenya ahantu biva, nkabona arazana inkwi, ariko aza kumbwira uti hari umuntu watugiriye neza, dukwiye kujya kumushimira. Nkavuga nti ariko se mfite amatsiko yo kujya gushimira uwo muntu, none amakuru namenye yuko uba inaha, nari nje kugushimira, warakoze, wagize neza. Wari uje kunshimira? Ese wa mugabo we, nubwo tutaziranye, ushimira umuntu amushimira mu muhanda, amushimira? Erega ineza umuntu uyifite, urumva iriranga. Gusa ariko Ineza nanone uyishyira aho da ubonye ko uba uyifite. Bajya bavuga ngo ugira amahirwe cyangwa se umugisha ngo yiturwe ineza n'uwo yayigiriye. Oya. Nibyo ra? N'ubundi naguciye mu ijambo. Ntabwo ari ukuvuga ko twari tuje mu muhanda pe, twari tuje mu rugo, ahubwo ni uko aho uboneye umwami niho umuramiriza, ubwo nyine duhise duhura. Ariko urumva Ngaho uboneye Umwami niho umuramiriza. Urumva no gushaka umugore Umwami iyo umubonye uhita umuramya, nta kuvuga ngo avuye he cyangwa Ibiryo bya gaze urabirya ukumva biryoshye nk'iby'udukwi? Eyeyeyeyeye, hari umwotsi se? Biba biryoshye. Ngaho. Ubwo rero n'izo nkuru nari nkikubwira. Kabatesi yaje kugaruka kubitana na wa mukire bita Makashi. Ngaho. Bahahuriye, maze Makashi mbega amufata nka nyina, aramugororera koko. Ntabyo wumvise? Ntabyo, nta makuru narinzi. Ariko nyagasani! Nta makuru Mbega narinzi. inshuti yawe musangira akabisi n'agahiye. Ntabwo nari mbizi. Ba, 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 Erega ba. Debo, reka nkubwire, maze no gukura nta hantu nkijya. Buriya rimwe na rimwe amakuru yamenya wagenzi. Jewe rero maze gukura nta hantu nkipfa kujya ngo ndagenda buri munsi buri munsi ngo mbashe kumenya n'uwo duhuye hariya. Rega ni batoya baba bareba bagira ngo hari nta kiganiro bagirana nanjye kubera ko ndakuze. Nanone buriya Ugafatirana. Nimba kuvuga ari ugutaruka, nimba ari ukugira ute, ngaho uboneye umwami niho ugira gute? Umuramiriza. Bivuze ngo ubyutse ugiye mu murima wawe cyangwa ugiye mu kandi kazi runaka ugahura n'umwami atambuka, ugomba guhita ushyira Uhita isuka uca hasi bugufi. ugatangira. Ukamuramya. Hanyuma se ukazajya mu murima ryari? Ubwo n'icyo kiba gikemutse. Kabami Kuko ba wa kera mwami niwe nyir'ibintu, n'ubundi yanze kuhinga ntiwahinga. Gusa ariko wenda izo mvugo ndumva zizimije. Wenda mu mvugo y'ubu Katunaguhungura. kereka uvuze uti wenda aho uboneye perezida niho umusingiriza, ubwo nibwo twabyumva, ariko ibyo by'abami byo rwose. Urumva ko mfite n'umudamu usobanutse, urumva ko Nta madamu wawe we byo rwose pe. Urumva ko niteganyirije. Ufite umugore mwiza uzi ubwenge usobanutse rwose, nta Murakoze Yego, nk'uko nari mbibabwiye, buriya umwarimu niwe ubazwa umwana kandi akamubaza ikintu azi. Ibyo ngibyo rwose, Imana nagiye kubona mbona inyugururiye amarembo, imfukuriye akariba nanjye ntakekaga. Imana yarakoze. Uti gute rero? Niba uwazibahaye yarazibahaye zose, niba yarazibahaye igice, noneho reka njye mbibibwire. Nuko. Amakuru aturutse kuri nyirayo niyo aba meza. Yego. Mva nkubwire, nkomeze nkurangirize. Yahise ako ka mwanya amugabira, yamuhaye ibiti bibiri bya buri munsi. Mu cyumweru akajya acana akasa, agacana. Amugabira umurima yo guhinga. Ubu arahinga akeza, niyo mpamvu ubona yabebeye. Niwe usigaye agenzura ririya shyamba. Sinakubwiye ko gusenga kwe bimugirira umumaro se? Ahubwo nawe uzajye kumusaba udukwi mu nzu. Gusenga kwe yewe, ngiyeyo ntabwo yazinyima. Ubu izo nazana ntizatuma abura izo acana. Nuko ni umwana mwiza. Uriya Ahubwo mwana nawe w'umukobwa. uzagenda umushimire. Uriya mwana w'umukobwa rero ntacyo namushinja, ntacyo namugura gifite. Nuko. Ariko byose buriya mbona ikintu cyamuhaye umutekano ni ugusenga. Ahubwo nawe nka murumuna wanjye, ubu uracyicaye mu rugo, ntabwo urafata inzira yo kuboneza ngo ujye gusenga? Njyewe ndasenga, njya gusenga, simboneza kuko si ukuboneza urubyaro, ahubwo njya gusenga. Ujya gusenga. Harya bya bindi ngo ni za onako nibyo Ibyo bavuga bita ngo ni kuboneza. ukuboneza. Urakoze rega, nibyo, ni mu gihe uri murumuna wanjye ugomba kumpugura. Uzabwire mugenzi wawe Kabatesi muzaze kunsura, dusenge Imana. Nanjye mfite kwizera, nzarebe ko yankorera ibitangaza nk'ibyo yamukoreye. Ni ukuri, kandi buriya n'uriya mwana w'umuhungu rero ubwo ubona. Yagororotse, nawe asigaye yaraboneje inzira yo gusenga. Ni Kawatesi. Kawate. Ni njyewe. Twari tuje kugusura none urigendeye. Oya, Muraho, ntabwo ngiye. Kabate. Muraho neza. Uraho neza. Muraho, amakuru? Amakuru ni meza. Yo, ko mu nkuru. Kawate. Ndagukunda. Uraho, uraho. Muraho neza. Mpaye nka Mwabwiranye se ko ndeba Kubera ko tugukunda twabwiranye ngo tuzaze kugusura. Kagira inkuru. Mutumanaho muza kunsura. Twaje kugusura, arega urukundo ruraryana. Yego, ni karibu, ariko mwaza tukaba twiyicariye hano mu gapasiparame mu mahumbezi ntari. Aha niho njya nduhukira. Noneho n'ubundi wari waje kwifatira amafu ahangaha. Uzi ukuntu hano hantu ari heza. Mumeze muteze? Turaho. Abana baraho? Abana baraho. Ariko warabyibushye. Uzi ukuntu uri umukobwa mwiza. Kwa mugani rero nanjye ndareba ntazi ibintu bijya muri ino minsi. Ese wisiga uduki? Uzi ukuntu urayaga, sinzi ibintu urya, urabebeye, ego Kabati. Ndabebeye? Ah baba, warabebeye rwose. Kubebera se ni ukubebera gute? Ni ukubyibuha. Okay. Najyaga ngira ngo ni jyewe utazi iby'iterambere ry'ubu, naho nawe ah, ba, ba, ba. Ngiye kubebera, menyereye ko tubyita abana ngo yibebeje. Umuntu mukuru kubebera ntabyo nari nzi, wowe ukabyara we. Aha. Ah, Debora rero asigaye ari intyoza. Ahaha, asigaye ari intyoza mu bintu by'iterambere, arahambaye. Yego rwose, ariko ni byiza, nta kibazo kirimo pe, nta kibazo rwose. Aha. Yego. Ariko urumva ujya unyumvira mukuru wanjye asigaye avuga ngo ndahambaye ngo mu bintu by'iterambere. Ese udateye imbere ubu ngubu muri iyi vision, uzatera imbere ryari? Nyine ubwo nibwo buryo akubonamo, niyo sura akubonamo, nawe wimurenganya, arabona urenze. Mbega ubwo nabyita nko kurenga ukuntu. Oya, nta n'ibirenze. N'umuntu wanjye agize iterambere si ubwo nagira ishyari? Oya. Burya ntiyajya ansagurira ra. Nta Ariko kibazo. Nta ariko shyari. Kabate, Karame. kuki watwirengagije bikomeye, ukaba rwose ubona utakitwirebera? Gute se? Ako byatewe n'iki? Nyine gute? Aha, amakuru yawe ndayafite. Ngaho kagira inkuru rero. Ariko ye. Katege yombi, mbangura ibitwe. Utege yombi. Ubu se koko urareba usa neza ukagira ngo ntaho biva? Se simbona dusa? Ntabwo ari wowe ucunga umutungo wa musore wa wundi ise yasigiye ibyo byose, ufite imari, wa wundi bita Amakashi? Kagira inkuru, ariko se nk'ayo makuru uba warayakuye hehe? Ah, Debora asigaye ashoboye. Amakuru nyafatira ku gihe nka wa mukecuru atakaradiyo kaba ku musego. Ariko mana we, barabikubwiye se? Wabyumvishe hehe, mu makuru, mu iradiyo we? Aya ntabwo ayo ngayo nyumva ku iradiyo. Ayo ngayo ndareba n'amaso. Umuntu yabimbwira nanjye nkatega amatwi nkirebera kugira ngo mfate ukuri. Naje kukubona urimo guhinga, nakubonye ubagara, nakubonye usara, reka wagiye no kwikoreza inkwi zo gucana, sinarebaga? Nibyo. Nibyo. Koko tutabitindamo twaba Ese tugiye wowe kumera ntabyo wari nk'abana. Ntabyo narinzi. Ego kanyagaza, ari wowe utuye inaha? Ni jyewe uhatuye, ariko nakubwiye ko nikuriye ntakibasha kugenda mu mudugudu ngo ngende ahantu hose, ariko rata niyo mpamvu. Niyo mpamvu. Niyo mpamvu nanjye hari ikimenyetso nabonye. Hari ikimenyetso nabonye. Ariko aba badamu noneho uyu munsi ikihe kimenyetso? Kabate. Karame. Si ko ariyo mpamvu. Ako Hamwe no waduhaye gusenga. inkuru neza. Narabibonye, hari icyo Imana yakoze. Nk'abatindiye rero byaba ari nk'umwarimu ubaza ibintu azi. Yego. Imana yagize gutya. Kabate. Karame. Rata twihera amakuru aturutse kuri nyirayo niyo aba ari ay'ukuri. Yego rero nagize gutya, imvura ibiraguye, imaze gucya ndeba epfo ndeba ruguru, mbura udukwi two gucana. Mba ndamanutse gutya nikinira, ntoragura utuntu tw'udukwi kuri rya shyamba ry'uwo mwana muri kuvuga nyine. Mu gihe nkimara gutora duke rwose tutashyushya n'amazi, ati chini ya ulinzi, ati ishyamba ryanjye. Umva, arankorobora, nanjye ngira umujinya, ndarakara nyine, ndi umuntu. Nanjye mubwira nabi, mubwira amagambo, ndamubwira nti inkwi zawe dore ngizo zizagushyingura, zizakubera inshuti, zizakubera abavandimwe. Ubwo mba ndikabuye, nzirambitse hasi, ndagenda. Mbonye arenze mpita nongera nomboka kubera umubabaro, nta n'urupfusha rwari mu rugo. Naravuze se ubundi buko nikabuye nkagenda, ndagenda n'ubundi njyaye, nta mafaranga mfite yo kugura amakara. Ntaki, ndavuga nti reka Ariko amakara y'ubu asigaye yaranahenze. Yarahenze ariko Cyane. n'ubundi ngewe amakara ntabwo njya nyacana, n'ubundi ncana ku nkwi, ndatoragura n'udukenyeri. Nuko umwana w'umuhungu rero ndomboka ati ceki, abarongera aramfasha. Baragukaza. Ii, warose nabi burinda bucya. Burinda bucya pe. Ii, ariko nimwo haturutse umugisha. Nuko ngiye kugira Imana yo kabyara yo gaheka, mbona imukoreyemo, aje yaciye bugufi, arambwira ati rero ku bw'izo mpamvu ntuzongere kubura inkwi, ntuzongere kubura aho uhinga. Yego rwose. Nibwo buryo rero Imana yanteye iteka. Imana ishimwe. Imana yarakoze Imana rwose. yarakoze. Uretse ko nyine n'abantu bashyiraho inkuru bagakabya, ariko nuko None se byagenze. abantu siko bateye, ntubizi wowe? Ubu Ntabwo ndahinga, ubizi. ndeza, ndatabira ibijumba, ndahinga ibigori. Kabate. Nta kibazo. Imana ishimwe kuba warabonye ibyo. Ntabwo rwose twakwinubira umugisha wawe, ahubwo Imana yarakoze. Ariko dore n'igihe twaziye, nasize abana, burije, reka tugire duhaguruke dutahe. Yewe Kabate, Murakoze ariko. twari tuje mu rugo none Imana n'aha ibahe duhuriye umugisha. ibyo twifuzaga kumenya turabimenye. Murakoze rwose, dore mbasezere. Ngaho. Ngaho rwose. Rero ntabaciye mu ijambo, duhuye hari ahandi naringiye, ariko bitavuze yuko iwanjye atari karibu. Ndumva nabaha akanya mugakomeza, nanjye nkakomeza, kuko ndabona n'amasaha abamfasha gusa, ariko nanjye ndabashimiye. Oya rwose. Oya rwose, warakoze, ntako utagize. Ahubwo ubundi ndumva ni wowe ushobora kuba uhazi, kuko umugabo we numvise avuga ngo ngabona arya, bivuze ngo nta nubwo ajya ajyayo. Aba ari Na mu wa kazi murima nawe. wa wundi uri hafi y'amazi, hamwe haraye. Ntiwumva rwose. Hahandi haraye. Ntiwumva rwose mwana. Uzagenda uhinga aho udashoboye nawe uhaba ushoboye. Yego mwana. Urakoze. Icy'ingenzi Urakoze. ni uko- Urakoze, urakoze, urakoze. Murakabyara uhehe kubyara abahungu n'abakobwa. Muze Umugabo ni nkawe rwose. Muzehe rero, dore urabona ndi umujyambere. Urakoze rwose. Nizere Urakoze. ko ufite abana b'abakobwa, Umva. wenda umunsi umwe nzaza kugusura, Umva. nkanatinda nkabona uwo Abana. tuganira. Umva, hari iziraje, hari nyina w'inka, urumva, hari nyirazo, abo bose nizere ko utaza Mukobwa na mukobwa. Ngenda shaka ntuzabonamo rero n'umwe. Mutumwa inka nazana inka na bariya bose bantumye naho mwakire. Umva. Reka nihute rwose, naho ubundi simba rwose. Ntako utageze, warakoze. Wi iyi nta kibazo, muyamuhe, yamuhe, ndumva narigeze kumusinyira. Si agasore gato gato k'inzobe, gafite ibisatsi byinshi. Ok, ako ni ka kontabure muri ya bya bindi nshinzwe byo kubakisha amazu sana, no problem ya.